Yeah.
He's my
고마워 주지스. 아 기라 구람냐 관점감이 구람냐 관점감이 구람냐 관점감이 Receive my worship, receive my worship. 우라베레 구시마마미 우라베레 구시과 예수루 우라베레 구함께 추바이로 우라베레 우라베레 마미 와키레 구람냐 과추 와키레 구람냐 과추 와키레 구람냐 과추 무루유 묵거로바 와키레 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 구람냐 과추 마미 와키레 구람냐 과추 와키레 구람냐 과추 와키레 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 마미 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 와키레 와키레 마미 와키레 마미 와키레 마미 와키레 마미 와키레 마미 You are great.
kubonye ukora twarakubonye ukiza twarakubonye ubahora twarakubonye ugira neza twarakubonye uzura twarakubonye
uruera Kristo. Great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, you're great, Jehovah. Hallelujah! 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 Hallelujah!
You are worthy.
Haguruke, tumubwire ngo mwami tuzibera mu mahema yawe. Oh, God.
tukagenda tuzamuka sibyo nimuyizi iyo ndirimbo sinzi ukuntu kaje gutyo nibuka ko atansize yo kabyara haleluya haleluya yarameze yarameze arameka arameka nanunda cyari hano haleluya ange gukuramo indi ndirimbo haleluya akayimba murakaza izaduhana iraduhete ku mugongo Oh,
uwo musozi ugwe nzi ibintu ndi kuvuga neza Hallelujah. Ubyine uwo musozi ubwire ngo naje kubyinira Imana uyu munsi ndataha ibintu bimeze neza Nago nitaye kukuntu ngana Nago nitaye ku myaka umaze Icyo nzi nuko umunsi umwe imbere y'Imana Hallelujah I mean imyaka igihumbi imbere y'Imana ari umunsi umwe imbere yayo Hallelujah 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 Utine ku buryo uhakikisha uhakikisha ko Mucinya rwa kandi gutinabye Nuko nyine uhakikishe ko icyo kintu ugihagaze hejuru ukibyiniyeho ugitaye hano utashe umeze neza Hallelujah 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 Twagiye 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 Yeah!
promotion mu kazi nuko wabyina mumba murebe mu maso harabatinye kureba na mubazanye wabonye promotion mu kazi nuko bigenda kene reka umushara we kubye gatatu nuko kene umva ngubwire wenda baragira ngo ni kucyatsa reka dusome icyanditswe twahawe turi gusenga Second Corinthians gice cya kabiri umurongo wa 14 mwumva ibintu biri kuba turi gusenga nari nayifashe nyitereka hariya ntazi ngo ndibuze kwivuga rya abikorinto ba kabiri gice cya kabiri umurongo wa 14 yaravuze ngo ngariko imana ishimwe kuko ihora iturangaje imbere ikaduha kunesha imana yaduhaye mu cyongereza bari kuvuga ngo he always causes us to triumph numvaga ngo hari insinzi mu kirere hari insinzi mu kirere umuntu waba ufite King James aravuga ngo ngima akimana ishime kuko ihora iturangaje imbere ikaduha kuneshereza muri Kristo hari umuntu wahawe insinzi kuri uyu mugoroba niyo mpamvu turi gutambira Imana nk'abantu bahawe insinzi kuko Imana akomeza nyangu usabe bitaba umugenzo iki cyanditswe cyaje turi gusenga I think nice mbi bishira hariya ariko ndumva muri nge nka confirmation yuko hari triumph hari ukunesha mu kirere ngirira mugenzi wawe ngo hari ukunesha atambira Imana mubwire ngo hari ukunesha atambira Imana yabikoze aha reba undi mugenzi wawe mubwire ngo hari ukunesha come on hallelujah aha namwe abyumvise neza rero tugiye kubyereka umwami wacu tubye tuti kano kanya akira rene akira ituro rya makira akira yego turatambira imana imyanda nishaka itohe ishaka igwe kazi umva isabune ntirashira mu rwanda amazi ntarashira So we better dance now or never. Thank you.
inkoko ziri kugwa mu buzima bwawe imisozi iri kugwa imigetegere kiganza Da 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 da.